Imana ishobora kukwereka ibintu by'umuntu utarabonaho na rimwe ikamukwereka ku buryo wazahaguruka ubwo butumwa ukabumushyira ahubwo ubu tuvugana. Amen. Amen. Muri hangana nyine ni gutyo twasaze. Hari umuntu nje kubona mbona umuntu urwariye mu bitaro bikuru. Nyine nje kubona umuntu yego yari yiyoroshe nyine ntago mbashe kumenya ngo ni umumama cyangwa se niki, gusa yari yifubitse ahantu hose ibishuka nyine abantu bo mu muryango we bamaze kwiheba bazi ko birangiye. Nyine ahantu hari imiryango ye myinshi yamaze kwiyakira, ariko ngiye kubona mbona uwo muntu aryamye arimo sonde mu mazuru ahantu hose nyine hose arimo sonde. Ngiye kubona mbona aje imbere yanjye mu maso yanjye, mbese we n'ibitekerezo bye ntago bikiri gukora, ariko ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo sengera uriya muntu kandi ntago muzi. Ariko iyo shusho ndayibonye aryamye, umuryango we warize wihanaguye, ariko Imana irambwiye ngo nsengera uwo muntu. Hari igitangaza igiye gukora ku bw'uwo muntu, igiye kumukiza n'umuryango we wari wihebye uri kurira amarira. Ugiye gushima Imana n'abantu bose bazamya ko hari Imana ikora. Singuha umwanya umusengere. Yego ndikumva nabanza nkamusengera kubera ko ari wo murimo Imana yampaye. Amen. Muri hangana njya nkunda kugira kavuye, ariko hari izina nakomeje kumva ryitwa Patrick, ariko ntago Patrick ndizi. Iri zina ryitwa Patrick ryakomeje kurya rinzaho. Uyu Patrick afite akazi akora, ariko uyu Patrick yakomeje kujyanzaho. Patrick akajyanzaho ufite akazi akora muri leta, ntago ari mu rusengero. Ariko uyu Patrick Imana yambwiye ngo nze kumubwirira ijambo rivuga ngo Mana, ntabwo ujya ubeshya. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubeshya. Ntabwo ujya ubeshya Mana, narabibonye. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubeshya. Ntabwo usezeranye umuntu inka ngo umuhe ihene cyangwa umuseze. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Concorde TV show aho mbere hose mu Rwanda, mu ntara enye ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, abari mu mahanga mwumva ikinyarwanda basuhuje. Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe. Ndatuma Imana Concorde, reka mfate umwanya ngushimira wakanze subscribe ukadushyigikira, tukatuka umuryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukayikanda, n'ukuri ngusabiye umugisha. Yego nanjye nabasezeranije yuko nazajya mbicisha urungu, ariyo mpamvu mfata urugendo nkajya kwirebera abakozi b'Imana. Uyu munsi navuye mu ntara y'Amajyaruguru nza mu ntara y'Uburengerazuba, ndi mu murenge wa Ngororero, akarere ka Ngororero, umurenge wa Kavumu. Niho ndi naje kwirebera umukozi w'Imana. Arakuze, reka musabe abasuhuze anabibwira. Umukozi w'Imana karibu. Haleluya. Amen. Amazina yanjye nitwa Uwifashije Marita. Yego. Ndi umubyeyi w'umwana umwe n'umutware umwe. Yego. Imana yatugiriye ubuntu, Imana niduhana umugisha. Yego, Imana ishimwe. Niba wowe ukibuka gusenga, reka dusengere Imana tuyobore n'icyo kiganiro. Yego, uri Imana y'amahoro, ufite imbaraga n'ubutware, uri hejuru ya byose. Tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ko muri uyu mwanya wongeye kutwemerera tukongera tukarebana amaso ku maso n'umukozi wawe watoranije warangiza ukamusiga amavuta ntuhabwe icyubahiro. Tugushimiye ko ushoboye byose kandi akanya k'umugisha uduhaye natwe turakagushimiye. Rero muri uyu mwanya hari abantu benshi Nyiringabo Imana bateza amatwi cyangwa se Nyiringabo Imana bifatanije natwe. Turasenze ngo umuntu wese ufite icyaka cyo kwifatanya natwe ubane nawe, mbaraga zawe ziganze ku buzima bwa buri wese, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kandi muri uyu mwanya Nyiringabo Imana turakwinginze kugira ngo uze ubane natwe, ntaba ari twebwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Umuntu wese witeguye gutega amatwi ubane nawe kandi umuhe kumva ikintu cyose ugambiriye gucisha kuri uyu muyoboro Kristo, izina ryawe rishyigwe hejuru. Kandi uyu mugaragu wawe wasize aya mavuta ukomeze umukoresha iby'ubutwari, ubwo yemeye Nyiringabo Imana kunyura muri ubu bunyerera, akemera kunyura muri izi nzira zari zigoranye, umuhereza umugisha
umugisha, wongere ukorane nawe iby'ubutwari kandi wongere umwagure, umubyibushye mu mwuka no mu mufuka, izina ryo rirahabwa icyubahiro. Ngo nubane natwe aka kanya ukayobore neza, nitwaza kugasoza amahoro turongera tugushime. Kandi umuntu wese nyiringa bimana ugire kureba kuri uyu muyobora agatega amatwi, umuhereza umugisha, izina ryo risho guhabwa icyubahiro. Komeza ukorane natwe iby'ubutwari bikoreye kwiyubasha mu izina ryawe Yesu, amen. Marita, uri umuhanuzi, niyo mpamvu navuye Musanze kugira ngo twiganirire. Njye warampamagaye wifuza ko twakorana ikiganiro, yego numva uhise umpanure. Amen. Niko twasaze. Umva wasaze byiza pe. Niko twasaze kandi ntago dushobora guceceka. Yego. Nusi nyambaza abanuzi benshi mukampisha pe. Yego. Wowe kandi niba urambwira. Ni gute ubona ibintu by'umuntu n'urugero turavuganye kuri telefone. Uhise umbwira gutya na gutya. Muranambonaho. Bizute. Bizute. Buriya rero ibintu Imana ikora ni ibitangaza. Ntago nanjye ubwanjye ijambo ryarambwiye ngo ibyo yahisha abanyabwenge n'abahanga yabihishuriye abaswa kugira ngo hatagira umuntu wirata ubwenge bwe. Ubwo rero uko mbona ibyawe nanjye njya kubona nkabona Imana izanye filime nka kumuryama nawe ukarota, nkabona filime iraje, iyi sura nari nayibonye ariko ndavuga ntari kiriya sura Uwite, nubwo nyibonye mwiyereko ariko ndashaka no kuyibona amaso ku maso. Ariko Uwiteka Imana ni umukozi w'umuhanga, ndamushimye. Ni gutyo bijya biza nk'ukurota nawe. Hari abantu benshi bajya barota bakagira ngo ni inzozi, ariko Uwiteka Imana hari igihe kwihishuriye mu nzozi ntusobanukirwe ibyari byo. Ni gutyo nubwo buhanuzi bujya buza, nkabona izina ryawe riraje, nkabona ubutumwa bwawe buraje. Ni gutyo biza, ubundi nanjye kwiyumanganya no kubiceceka bikananira nkavuga naho kugira ngo bingumemo. Niwo murimo Imana yansigarije, reka mbivuge nanjye ngira umutekano, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ni gutyo. Yego. None se ushobora kuba wakwereka ibintu by'umuntu utazi. Yego. Nibura njye wampanuriye uko tuvuganye kuri telefone turi gupanga uko twazakora ikiganiro n'ubundi nk'umuntu usanzwe ukurikiraniye cano. Yego. Imana ishobora kukwereka ibintu by'umuntu utarabonaho na rimwe. Ikamukwereka ku buryo wazahaguruka ubwo butumwa ukabumushyira. Ahubwo ubu tuvugana. Amen. Amen. Muri hangana nyine ni gutyo twasaze. Hari umuntu nje kubona, mbona umuntu urwariye mu bitaro bikuru. Nyine nje kubona umuntu yari yiyoroshe, nyine ntago mbashe kumenya ngo ni umumama cyangwa se niki, gusa yari yifubitse ahantu hose ibishuka. Nyine abantu bo mu muryango we bamaze kwiheba, bazi ko birangiye. Nyine ahantu hari imiryango ye myinshi yamaze kwiyakira, ariko ngiye kubona mbona uwo muntu aryamye arimo sonde mu mazuru, ahantu hose nyine hose arimo sonde. Ngiye kubona mbona aje imbere yanjye mu maso yanjye, mbese we n'ibitekerezo bye ntago bikiri gukora. Ariko ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo sengera uriya muntu, kandi ntago muzi. Ariko iyo shusho ndayibonye aryamye, umuryango we warize wihanaguye, ariko Imana irambwiye ngo nsengera uwo muntu. Hari igitangaza igiye gukora ku bw'uwo muntu, igiye kumukiza n'umuryango we wari wihebye uri kurira amarira. Ugiye gushima Imana n'abantu bose bazamya ko hari Imana ikora. Kumanange nk'abo bantu bakazabona icyo kiganiro muri comment bakabyandikamo cyangwa bakampamagara bati wa muntu Marita yeretswe. Gose umuryango we wamaze kwiheba, ariko mu ijuru hari Imana ishoboye byose. Ngewe Imana ikimara kumbwira ngo uriya muntu afite iki kibazo, atari umpamagaye ngo iki kibazo ndagifite, njye nanga umuntu umbwira ngo mfite iki kibazo. Imana nyeretse ikibazo cy'umuntu ikakinyereka, ngasenga, mba mbizi yimaze kubinyereka neza. Niyo nasenga isengesho rimwe mba nzi ko Imana yakoze, uwo muntu nizeye ko arakira kandi ndi bumusengere mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Nose ubibonye ubuturi kuvugana? Ndabibonye rwose, ndabibonye. Ni gutyo mbibonye, ntabwo nabiceceka. Icyo mbonye mba ngomba kukivuga mu izina rya Yesu kubera ko ari Imana yampamagariye. Nose nguha umwanya umusengere. Yego, ndi kumva nabanza nkamusengera kubera ko ari wo murimo Imana yampaye. Mana turagushimye, Mana turaguhimbaje, tugushimira urukundo ni neza wicara tugirana uhabwa icyubahiro. Nyiringabo Imana nakubonyeho imirimo n'ibitangaza, nakubonye ukiza abarwayi, abasazi barakize mu mbaraga zawe. Nukuri n'ibitangaza byinshi wagiye ukora nkabibonesha amaso yanjye. Ibi rero ntago bikomeye imbere y'amaso yawe, biroroshye. Mu izina rya Yesu Kristo, umuntu uri mu bitaro bikuru ufite iki kibazo cy'ubu burwayi, ndasenze Nyiringabo Imana, ubwo byananiranye umuryango ukaba bamaze kwiheba, ubwo bamaze gucika intege, ariko ndambuye ikiganza cyawe Kristo nikimukoreho iyi saha. Ikiganza cyanjye ntaho kibasha kugerayo, ariko mu mbaraga z'amasengesho ndakwinginze, uhereye none kuri no saha no kuri no tariki, uyu murwayi nakire mu izina rya Yesu Kristo. Iyi ngwara baburiye umuti
umuti mwijuru hari umuti urakoze kumukijije aleluya urakoze kuri Imana itembeye kuri iki gitanda ryamyeho urakoze ko wiyerekanye urakoze ko barinze kumva inkuru mbi ubwo bari barize bamaze kubyakira bahanya amakuru ariko ngushimiye yuko ukoze igitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Ngushimiye ko uyu muntu abaye muzima, ngushimiye ko uyu muryango ugiye kugushima, kandi ngushimiye ko bazamenya ko hari Imana ivuga kandi igakora. Izina ryo ni ikigwe hejuru. Urakoze ko no mu rufugerayo, urakoze ko uyu muntu mukuru iyo yarari ntuhabwe icyubahiro. Ndagushimye, aleluya, aleluya. Ndagushimye kuri Imana imukije ntuhabwe icyubahiro mu izina ryawe Kristo. Urakoze, amen. Nose wabonye ibitaro aherereyemo? Nabonye ari mu bitaro gusa bikuru. Nabonye ari ibitaro bikuru. Nyine nabonaga ari mu bitaro bikuru kuko nabonaga abantu bari kujya baramugera hari abantu b'abadogiteri ariko ntago namenye ibitaro ibyari ibyo. Gusa ngewe amen. Amen. Icyo numvishe ndakivuga. Imana irambwiye ngo ari mu bitaro bya CHK i Kigali. Niko numvishe. Ariko uyu muntu nibakira ubutabazi bw'Uwiteka Imana uhereye none arakize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni gutyo byari bishe. Nukuba turi kumwe tukagira ngo turi kumwe mwibereye ahandi. Natwe sitwe. Natwe sitwe. Hari biturimo bitatwemerera guceceka. Aricyo cyatumyuza. Yego. Ese Mari karame nta kumazu hanura uri wavangirwa? Kuvangirwa nigeze navangirwa. Byagenze gute? Satani ajya yinjira akavangira umuntu. Ntago ngiye kukubwira ngo sindavangirwa, naravangiweho. Satani araza aranyinjirira, ariko Imana yo kabya irongera irambwira ngo hano rero, ngo hano Satani arakuyobeje. Imana yo kabya irongera ingarura mu murongo. Byigeze byambaho. Byigeze byambaho. Byagenze icyo gihe? Byagenze gute? Icyo gihe mu cyumba hinjiyemo umuntu witwa umurozi. Amaze kwinjiramo aratuzimya. Yego. Abantu benshi barimo barazima. Arogiterane. Noneho ukuntu icyo gihe byambayeho amaze kutuzimya harimo uwo muntu w'umurozi amaze kuko nari maze kuvuga ni harimo umurozi. Maze kumuvuga ko harimo ahita ntera ibintu aravuga ati uyu muntu mvuze mukanya uvuze ko harimo umurozi mukanya ari mu nkoreho. Amaze kuntera ibintu ahita nyereka undi muntu utariwe. Ariko hamwe no gusenga byaje gusobanuka ariko nigeze navangirwa ntago nakubeshya papa. Yego. Byarabaye pe. Byarabaye gose. Arakubaho kwerekana we werekana. We ubundi hari ukuntu abigenza akavuga ati iyi sura yanjye ntigaragare hagaragara ya runaka. Ijambo ryanambwiye ngo ntitugwishyire hejuru kubera ko nge byambayeho mvuga ibyambaye bitarambayeho simbivuga byambayeho ariko hamwe no gusenga Imana irongera insubiza mu murongo. Yego. Abarozi niba baragatsinda. Barakora ariko imbaraga z'Imana ziri hejuru y'izabo. Yego. Waje kubimenya ute se ko uriya umuhanuzi w'ukuri ubundi mu muntu haba amajwi atatu. Abahanuzi ntago bajya bapfa kubitandukanya. Harimo ijwi rya mbere ry'amarangamutima. Ndakuzi ndagusobanukiwe ndaguhanura bya bindi nkuziho by'amarangamutima. Iryo jwi mu bahanuzi ribamo. Harimo irindi jwi rya kabiri rya Satani rizaga kuyata uyu muntu nubwo buriya rero niba mwiterano wenda n'urugero Imana ivuze umurozi rigahita ari kubwira ati buriya uriya mukecuru rero washaje wazanye iminkanyari uriya niwe murozi. Kandi umurozi ari umwana muto y'abatumye bakamubwira ati wewe wa mukobwa igenda urogerere ateraniro ryere gufashwa. Yego. Iryo jwi riba mu muhanuzi. Harimo irindi jwi ry'Imana rikubwira ati ibi bintu ugomba kubivuga nubwo bishariye nubwo bikomeye nubwo umuntu urabibwira aragupinga ariko ibi bintu ndabigutumye ugomba kugira ute kubivuga. Ayo majwi atataba mu muhanuzi udacunze neza uravangirwa. Ariko yubaye maso Imana kurindira izamu wajya kuvangirwa bwa ati oya garuka mu murongo. Imana y'amahoro ntihabwe icyubahiro. Yego. Reka duhe message watuzaniye. Yego. Ndikumva twaganira ku ijambo ry'Imana rero bantu dufatanyije bantu munkurikiye ndikumva tugiye kuganira ku ijambo riri mu gitabo cya Zaburi. Turaganira ijambo riri muri Zaburi igice ni icya mbere. Turahera n'ubundi ku murongo wa mbere turangize n'umurongo wa gatatu. Ngewe uramfasha gusoma ntago njya nishyira hejuru amashuri yanjye yabaye makeya ariko uramfasha gusoma. Ufite angahe? Amashuri yanjye buriya no kuvukira ahantu habi nabyo ni umwaka. Ngewe narize mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu mu wa kane ngeze mu wa gatanu nkaho nagiye mu wa gatandatu
imbaraga zirabura ndangije mbivamo uniform ikaba ikibazo ntago mbeshya nge mvugisha ukuri ibintu byose bikagorana ndangije ndavuga nti rero Uwiteka we mvuyemo ngiye gufasha abakecuru n'abasaza mu rugo ibishoboka ubwo nyine ngiye ari gutyo byagenze ni mu wa gatanu nagarukiye yego nta kimana ishimwe kuzi gusoma yego hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi kera imbuto zacyo igihe cyacyo ibibabi byacyo ntibyuma icyo azakora cyose kizamubera cyiza amen aleluya ijambo riratubwiye rero muri uyu mwanya ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi aleluya ngo yarangiza ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha hari inzira abantu b'abanyabyaha bajya bahagararamo watambuka ati dore kirahise wagenda ati dore bya bisazi cyasaze ariko reka mbabwire bantu mudukurikiranye ibisazi byacu birasengeye nago twasaze twiruka twasaze neza ntitwasaze turwana twasaze neza ntitwasaze twambara ubusa aleluya rata Imana yarakoze kuduha ibisazi bisengeye hari igihe njya nsara nkumva ngiye kwiruka no ku musozi ngo nerekane ko nasaze ariko nkajya kumva mwuka arambwiye ngo oya tuza isaha yo gukora ndigera uri bukore Imana nihabwe icyubahiro rero ijambo riratubwiye ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ngo yarangiza ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha abanyabyaha bahagarara bari kunegura bari mu matiku bari mu nzangano hirya no hino ariko ijambo riratubwiye ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi yarangiza ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ikindi cya gatatu niyicarane n'abakobanyi umuntu yayicaranye n'abakobanyi bambwiye ati bundi niba uri umugabo nta bwenge ugira urukurinda kujya kunywa biriya bintu bitumbisha inda ubundi akantu koroshye karahari umukagubwa neza kandi gatuma utekereza neza akumva kari ubundi bwenge yungutse kavuga ati n'utundi tw'ubwenge tw'abarokore twaje ariko nukubashuka iriya ni satani kugira ngo turiya n'utw'abarokore ariko utw'abarokore twaje tukaba dusembura ubwonko n'uduki ijambo rikutubwira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi yarangiza ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ikindi niyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira aleluya kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro ari ikintu kinshimishije rero uwo muntu azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi kijya cyera imbuto mu mpeshyi no mu itumba kikera cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo ibibabi byacyo ntago byuma ntago avuga ngo amapfa yatengere ngiye kwigwana aho nshaka akantu kamara icyaka oya ntago avuga ngo baruna kubwo ari abashumba bakaba bakomeye bakaba bakoze ibinange oya igihe cyose icyo giti cyera imbuto mu gihe gikwiye n'ikidakwiye cyera imbuto ijambo riratubwira ngo dukiranuka abantu babona ndetse naho batabona nanjye hari ubwo nshobora kuza kwicara ahangaha nkakubwira ngo ndakishijwe nyamara hirya hariya mu misozi iyi misozi ntuyemo naraciye ibintu ariko reka nkubwire ijambo rirambwiye ngo hari guhiga umuntu udakurikiza imigambi y'aba yarangiza ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha kandi ikindi niyicarane n'abakobanyi aleluya uwo muntu rero azahwana n'icyo giti gitewe hafi y'umugezi izuba ryatera kubera kiri hafi y'umugezi kijya kivoma muri uwo mugezi nta wundi ni Kristo hari umugezi tuvomamo rero ibi dufite nibikame tukajya duhora twumva hari ibintu biri kubyigana muri twebwe bigatuma tuvuga ati rero reka tuguhamagare kuzengunuka ntago twabishoborere ubushobozi bwacu ni na bukeya ntago twashobora kugenda ariko kubera ko Imana igutoranije mu gihe nk'iki twaguhamagara twabwira ngo dufashe nawe ukabikora Imana y'amahoro niguhereza umugisha uwo muntu rero azahwana n'igiti gitewe hafi y'umugezi cyera imbuto z'akigihe cyacyo ibibabi byacyo ntago bizigera byuma kandi rero haya kandi kantu icyo uwo muntu cyose azakora kizamubera cyiza aleluya umuririmbyi yuzuye mwuka aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro ngo nuhagiwe n'amaraso aleluya kandi ayo maraso niyo yanyuhagiye muntu w'Imana ayo maraso amaze kungeraho niho nahindutse uyu muntu ureba ayo maraso amaze kungeraho niho navuze ngiye gukorera Uwiteka nibashaka bazanyita umusazi ariko nzaba narasariye muri Kristo aleluya umuririmbyi arambwira ngo nawo ndiho nawo napfanzi ko nkundwa n'Uwiteka Yesu
byonyenye byose ndamahoro. Aleluya. Buriya rero Imana mvuga ntago nayitoraguye. Nge mama yarapfuye ndaririmba, kandi uri kubona ndi umwana wa gatatu mu rugo. Mama maze gupfa aravuga ati buriya barifata gute, ndangije ndaririmba kubera ko nabonaga urugendo mama agiye mari rwiza. Handi barariraga barira, nkabona mama ari kwitambagirira ahantu aranezerewe. Ndavuga nubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Nago nami pfubye mfite Kristo, ubwo umwami Yesu adukunda turamahoro. Kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Aleluya. Ariko naho ndiho naho napfa. Aleluya. Undi muririmbyi arambwira ngo kubw'imbaraga se dufite tuzabaho no mu rupfu. Aleluya. Twe no mu rupfu tujya tubaho. Bajya banyohereza yembe bakavuga ati uyu munsi turamurangiza. Narangiza nkavuga n'Uwiteka Imana, dore bateye amatika ariko nawe tera itegeko undengere. Aleluya. Bakavuga ati uyu munsi twagashoboye noneho twakemeje. Bakaba bazi ko natari bubyuke, bajya baza bakabyina nkabumva bavuga ati Uwite wakoze kunzanira umusekerite, kubera ko abantu b'inta benshi bajya bashaka imbwa bakazirinda. Abantu benshi urugo rufite imbwa hirya yaho nyine nibwo murinzi dushaka, ariko ngiye nayo kuyigura narayabuze. Ariko reka nkubwire Uwiteka Imana ajya koresha abasekerite bavuye mu ijuru, bakarara barabyina, ngiye nsinziye nkasinzira nkagubwa neza. Bakavuga ati kiragakinduka, nkavuga n'Uwite kubera imbaraga zawe urakoze, baze kumesha umugisha. Bajya baza hari ibintu byinshi bajya bakora, ariko kubera imbaraga z'Imana no mu rupfu tukabaho. Mu gitondo bakaza bakatubaza ngo mwaramutse, ariko tukavuga ati turaho turashima. Bari bazi ko tutari bweguke, tukeguka tugashima Imana. Nibyinshi Imana igidukijamo, ariko kubera ko hari umugambi Imana idufiteho. Ijambo ryarambwiye ngo igiti Imana izakuramo umuti igitinza mu butayu. Aleluya. Igiti Imana izavana mu muti igitinza mu butayu. Umuntu wese wageze akavuga ati ariko wagiti w'igihumaza kusenga ubundi kukiguma muri uyu mubande. Bajya bambaza ati kubera icyo usenga Imana ukaguma muri iyi nkwangu. Nkababwira ariko rero nagwa nicaye ku mutogoto w'inkono, ahubwo nicaye ku ijambo rya nyiri ijambo. Aleluya. Abantu bicaye kuri iri jambo rero ni mukomere. Hari imbaraga z'Imana ishobora byose ije guhoza abantu bari kurira. Hari imbaraga z'Imana ishobora byose ije kugera ku bantu bose bari gutaba. Umuntu wese uri gusenga Imana afite kwizera. Aleluya. Ameze nk'iki giti gitewe hafi y'umugezi, kigomba kwera imbuto mu gihe cyacyo, kandi ibibabi byacyo ntago bigomba kuma. Ikintu cyose ugomba gukora kigomba kukubera cyiza. Aleluya. Aleluya. Imana rero igikora imirimo n'ibitangaza umwana w'umuntu atabasha kurondora ngo birangize. Nanjye uyu ureba uri kubona ko ndi umubyeyi Imana yangiriye neza imakakano, imaze kukamira irambwira ati yari yarabimbwiye kera, ikambwira ngo nza. Nkavuga ariko Uwite nza yawe, igihe wambwiriye ngo nza, nanjye nkavuga n'Uwite ndagutegereje, ikambwira ngo nza. Ariko igihe kigeze yavanye nza mu magambo yikira mu bikorwa, ndangije nambara impeta imu mutware mwiza, inkorera ibitangaza byo mbese umva nkubwire muntu nkurikiranye nawe muntu neza amatwi, ibi nkubwira ntago ari byo natoraguye. Hari imbaraga z'Imana ishobora byose. Hari Imana yampamagaye inkura mu magana menshi, iravuga ati woweho yongeye guteshuka irambwira ati woweho garuka. Najya gucogora ikambwira ati woweho. Nanjye nakibuka ijambo Imana yambwiye, nkavuga ni nubwo ndi mu butayu Uwiteka kamumeze nihangane. Aleluya. Kandi reka nkubwire mukozi w'Imana, nubona ibintu byinshi uri gutondagira ngo ugire ngo ni Satani. Ahantu hari amavuta ni inshishi zijya cyane, inshishi zirahajya. Ariko reka nkubwire hari riri jambo Uwiteka Imana yari yambwiye ngo nsomera abantu. Yego. Niyo tutarisoma mu mutwe tukarivuga, ijambo givuga ngo muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ijambo riravuga ngo umunyu nta kintu bukimaze ngo keretse kuwujugunya hanze ngo abantu bakawukandagira. Ijambo rirambwira ngo muri umucyo w'isi, umudugudu wubase mu mpinga y'imisozi ntago ubasha kwihisha, kandi nta muntu wakongeza itabaza ngo narangiza ritwikiriza intonga, ahubwo barishyira ku gitereko rikamurikira bari mu nzu, ariko umucyo wacu vira abantu n'abari mu mahanga bose bawubone. Ubwo rero ahantu hose ndi mbanzi ko ndi umunyu w'isi. None niba uzikura umunyu irinde gukayuka. Turaryoshye turi umunyu, ariko twirinde kuba isukari. Isukari yo turimo turateka njya banza kurigata, ariko ntawe njya ndigata ku munyu. Abantu benshi ikintu kibabaje giteye n'agahinda, bari umunyu ariko barangije bahinduka isukari. Bari baryoshye ariko bararyohereye. Imana ikutubuza kuryoherera rero. Iryo jambo ntago nari buri gumane. Hari abantu benshi iri jambo ribakeneye. Hari
abantu benshi bicaye mu buryo mu bayobozi hirya no hino mu madini atandukanye, ariko iri jambo ryarambwiye ngo nzababwire ngo ko muri umunyu mukaba muri guhinduka isukari, none uburyohe bwari bubarimo ko bumaze kuryoherera ubundi bimeze gute? Mana yarambwiye ngo nzabibaza abantu, mbabaze ngo kubera iki barimo barahinduka isukari, nzabaze mu badiakoni, nzabaze mu bapasteri, nzabaze mu baririmbyi, nzabaze mu bahanuzi, mbabwira abantu benshi barimo barahinduka ngo kubera iki barimo barabisukari. Imana niturengere kandi Imana nitugirire neza. Gusa ijambo rirambwiye ngo turi umunyu w'isi, kandi irindi ijambo ryambwiye ngo umudugudu wubatse mu mpinga y'umusozi ntago ujya ubasha kwihisha. Imana niturengere mu izina rya Yesu Kristo. Ubutumwa nimba ufite ntago nari bubugumane. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Yego, Imana iguha umugisha Marita. Haleluya. Amen. Muri hangana njya nkunda kugira kavuye, ariko hari izina nakomeje kumva ryitwa Patrick, ariko ntago Patrick ndizi. Iri zina ryitwa Patrick ryakomeje kujya rinzaho. Uyu Patrick afite akazi akora, ariko uyu Patrick yakomeje kujyanzaho. Patrick akajyanzaho ufite akazi akora muri leta, ntago ari mu rusengero. Ariko uyu Patrick Imana yambwiye ngo nze kumubwirira ijambo rivuga ngo ihanganira igicuku utegereze igitondo, inkoko yabika itabika amaherezo buzacya. Haleluya. Nakomeje kumva ijambo Patrick, ndakomeza ndaryumva, ariko Imana irambwiye ngo nimubwire ngo nigihanganira igicuku, ntago nzi igicuku arimo, ategereze igitondo, inkoko yabika itanabika amaherezo buzacya. Ni gutyo nari mbyumvishije. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Murakoze. Amen. Reka dusoze, watwemera ugatanga nimero ubundi uzifuza yuko mwafatanya gusenga akazaguhamagara. Yego, nta kintu bitwaye. Nimero yanjye ni 079 44 44 nanone 734. Yego, ni 079 44. Yego, 734. Yego. Nanjye ndazifashe. Imana nihimbazwe mu izina rya Yesu. Icyo gusezeranyije n'abakunzi banje nuko nzagaruka tukongera tukaganira. Amen. Reka dusoreze aha ngaha. No kuri Imana y'amahoro iguhereze umugisha.